Mukagari kacha arubaru murenge wa Kabara karere ka Kayonza abagore bakomeje kwirya bakimara bita ku miryango kuko abagabo ngo babatanya abana bakajya kwishakira abandi bagore bamwe mu bagore baganiriye n'ibitangaza makuru bya TV na Radio 1 bahamije ko batewe impungenge no guharikwa bidasigana no gucana inyuma kw'abashakanye kuko ngo abagore bari kurera abana bonyine abagabo batuzengereje bari kudatana abana nanjye ndi wamenya aba yaragiye he ajya mu yindi karitsi agashaka undi mugore agatabana ugasanga abana bari guhangayika bigatuma abana b'imfubye kandi bafite ababyeyi bose nk'umutware wanjye yagiye agiye mu kazi Nyabihu ageze yabona undi mugore nko mu ngo nka 70 ingo 30 zifite icyo kibazo cy'ubuharike wo kugenda no gucana inyuma ni ibintu bikomeje kugira ingaruka ku bana kuko abagabo bahunze inshingano za kibyeyi kubera ubu buharike abana bari guhura n'ikibazo cyo kuba imfubyi kandi bafite ababyeyi nk'urugero mfite abana batatu badufite ababyeyi ariko abana nibo bari kubibabariramo abana nyine bakura batazi aho bababyaye baherereye imyigire ntibe neza iyo bacimbiranye natwe usanga twabigendemo kuko nta nubwo tuba mu rugo turi kubaturanye impamvu nyamukuru itera ubu buharike no gucana inyuma ntivugwaho rumwe kuko hari abagabo batungwa agatoki kubwo kunanirwa kwihanganira ubukene bw'ingo zabo niba ari inzara iba yatumye agenda se umuntu yabimenya hari n'abagabo batinya inzara abagabo bakunda kurengwa bagatingwa umwe agashaka gukora ibye n'undi agashaka gukora ibye ushatse kwibonera nk'udufaranga urimo kwicururiza nko mu masoko abagabo baradutuka ngo umugore ngo watunze amafaranga ngo ngasuzugura ngo umugabo ntiyakugurira agatenge ntiyakugurira akantu kose ushaka nyine ni ukwishakashakira wareba nabi waza mu karwana nta n'ikintu kandi ukoze mu rugo utitejeje imbere araguta akishakira wa wundi ushoboye gukora aba babyeyi basanga abagabo bakeneye gukeburwa bakareka guhunga inshingano kuko bitumvikana ukuntu basiga abagore babo bakajya gushaka abandi kandi abantu benshi n'abadasezerana ko abataye urugo rw'ubuyobozi bubireba akajya hari agashinga urundi bubireba kandi nabo baba bazi ko naho agiye ari bubyare ubuyobozi nabwo baba bwabigizemo uruhare kuko niba umuntu asenya naho asenye bakaba bari kubira abagenda ashaka ko butabashyigikiye icyo kintu cyacika ku ruhande rw'abagabo muri aka kagari ka Cyarubara umurenge wa Kabare bavuga ko bagenzi baba hanini babiterwa n'amakimbirane yo mu miryango mu rugo haje ikibazo cy'inzara bitewe no kuba mu bubari ibyo birezi n'ahangaha zirari ntihabuze nk'ingo zirigera mu mudugudu zigera nko mu icumi usanga zitabana ikintu cyangombwa kigomba kubaho ni ukwigisha nk'umugabo yarahunze urugo bitewe n'uko abana nta afite abanyamakimbirane na mugenzi we noneho agahunga urugo kugira ngo yishakire umutekano noneho wa mugabo yabona ikibazo kigiye kuvuka kugira ngo bicane umugabo agahitamo kwigendera Kagabo Jean Paul umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabare asaba abagabo kureka kwihunza inshingano zabo bakita ku burere bw'abana babyaye ntabwo navuga ko narembizi ijyanye n'abagabo bakingo kuko nta amaturage babitubwira ajye n'ibyabura abantu babana iyo batanasezeranye n'abantu bafasha kuba yanagira gute yacira imo washaka icyakaba yamuharika abagabo bati ingo zabo inama ya mbere ni ukumenya yuko niba yarashatse abikuye ku mutima cyangwa yarabyaye uwo mwana yashyize ku isi agomba kumenya ko inshingano zo kumurera iyi nama twajya ni uko abagabo yaguma mu rugo rwiwe akarera abo bana bageze ku isi mu gihe aba bagabo bakomeje guhunga inshingano zabo za kibyeyi bamwe basanga bidindiza iterambere ry'urugo ndetse abana bakabura uburere bw'ababyeyi cyane ko myinshi muri iyi miryango ibibanye mu makimbirane ku rundi ruhande ariko guhishanya imitungo hagati y'abashakanye ngo biri ku isonga mu bikongeza amakimbirane muri aka karere ka Kayonza Jean Baptiste Nkurunziza TV 1